Twongeye kubaha ikaze inshuti bakunzi ba Marebe TV. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ibiganiro bitandukanye byerekeranye umuco n'amateka, imigani ndetse n'insigamigani. Turagushimiye wowe dukurikiranye, tunakwibutsa gukanda inzogera y'umutuku yanditseho subscribe kugira ngo ujye ubona ibindi biganiro byiza tugenda tubagezaho. Uyu munsi tugiye kubagezaho umugani wa Semuhanuka na bagenzi be 10. Tega amatwi wumve uko byagenze. Semuhanuka yari afite bagenzi be buzuraga, bagatumirana, bagacirana, bagasukirana. Bukeye Semuhanuka abaga inka, ashaka kwima bagenzi be. Afata ibiti 10 atungaho inyama, arazotsa. Zimaze gushya azishyira ku nkoko. Ahamagara umwana we ngo amutume kuri za nshuti ze. Umwana araza, Semuhanuka amutuma muri aya magambo ati: ubwira uwa mbere uti, mutiza intorezo yo kwasa urutare ruri hano mu rugo. Rwamumariye ibinono by'inka zirusitaraho. Intorezo arayimwima, afata igiti cy'inyama muri bya bindi ararya. Uwa kabiri uti, mutiza ingabo yawe yiyuhira ikiziba kidendeje mu rugo. Ingabo arayimwima, afata igiti cya kabiri aramira. Uwa gatatu uti, mutiza inkanda wiyorosa, umuja we ahikukana amase. Inkanda arayimwima, afata igiti cya gatatu arirenze. Uwa kane uti, mutiza intara mugosoza amasaka, ayishyireho amayizi. Intara arayimwima, afata igiti cya kane araroha. Uwa gatanu uti, mutiza igisabo cyo kuregerezamo amaganga, arakimwima, afata igiti cya gatanu ahereza umugore we. Uwa gatandatu uti, mutiza igicuba cyo gushyiramo amaraso, arakimwima, afata igiti cya gatandatu ahereza umwana we. Uwa karindwi uti, mutiza icumu ryo gucukura igitaka, ararimwima, afata igiti cya karindwi aha umuja we. Uwa munani uti, tiza umugore w'ubutega bwo guhingana, bwa bundi wawe arimbana, arabumwima, afata igiti cya munani ajugunyira imbwa ye. Babiri basigaye Semuhanuka arabatumira, abaha inzoga, arabagaburira, arabasukira, arabacira nk'uko yari asanzwe abigira. Bagenzi be bati, ariko wahemukiye abandi. Semuhanuka ati, nabigize mbizi kandi nzi uko nzabigenza. Umwe mu bo yimye yenga inzoga, imaze gushya abaga ingumba. Ati, nzareba kanjye na Semuhanuka, nzamwima inzira zume. Semuhanuka abimenya ajyayo, abwira mugenzi we ati, ejo tuzashora inka. Undi ati, nibyo, inkoko niyo ngoma. Igihe cyo mu nkoko, Semuhanuka avuza akamo, mugenzi we arumva. Inka zikata inkoni ati, cya cyago kiransize. Asiga abwiye umugore we ati, nzi ko Semuhanuka atagira isoni, nidukura inka araza nkurikiye. Nuko umwima tukamunutsa. Semuhanuka arakimirana no kwa mugenzi we, ahagarara inyuma y'inzugi. Abwira umugore we ari kuburira ati, sinahwanya ubusambo na Semuhanuka. Umwoherereza inzoga muri cya gicuma kinini, umwoherereza ukuguru kwa ya nka twabazi. Nituza kandi ukabona nkurebye nabi, uduhe inzoga muri cya gicuma cy'amabondo. Ninongera kukureba, ufate ukuguru gusigaye ukoherereze kwa Semuhanuka. Ninkwicira ijisho, uzane amazi dukarabe utugaburire. Niturangiza ndamuherekeza ampa inka yambwiye. Semuhanuka amaguru ayabangira ingata asanga inka, ariko umugore azi ko ari umugabo we bavugana. Inka zikutse, Semuhanuka azana na mugenzi we, ariko yitumiye. Amarenga umugabo yaciraga umugore we, kwari ukumubuza ngo atagira icyaha Semuhanuka ahari. Umugabo yaca amarenga, umugore agahinda ikintu, mbese biba nk'uko Semuhanuka yabimubwiye. Birangiye Semuhanuka araherekezwa. Nyir'urugo ahindukiye n'umujinya mwinshi, abaza umugore icyo yabikoreye kandi yari yamubujije. Umugore ati, ni wowe wabimbwiye, wagiye ugeze aho uragaruka. Ndetse babivugiye inyuma y'urugi. Umugabo amenya ko ari Semuhanuka. Abwira umugore ati, n'ibisigaye bimwoherereze, uwariye niwe urya. Bukeye Semuhanuka azana inka, ayiha wa mugore. Ahamagara bagenzi bati, nimureke kwiteranya nanjye kuko mbarusha ubwenge. Abandi bati, Semuhanuka ntagushobora. Barongera barabana.